Uwo ndi gusangira nawe ngo twagiye kubabarira, arimo aratubwira ngo sokuru wawe sha namuciye ibitsi, turya inka ze, yamaze iminsi 4 ku gasozi, abona gushiramo umwuka. Uwo arimo araduha ubuhamya bw'uko barumuna banjye bapfuye. Yaramufashe, kari gafite imyaka 6 ak'agakobwa, ak'agahungu kari gafite imyaka 4, Todosiya na Tofili. Yamwe ati naramufashe mbashyira hariya, tubatera amabuye, nta nubwo bazunguje ngo bakubite ku gikuta cyangwa bakubite ubuhiri, babarunzeho amabuye ngo inzoka zicishwa amabuye, nizikura muzice zitazabarya. Ngo gashiki kanjye k'imyaka 6 ngo gashiramo umwuka. Uwo ndi kubibwira turimo, uri kubimbwira turimo turasangira, gashiramo umwuka, kavuga ngo nimutubabarire mwitwica, ntabwo turi inzoka, nidukura ntituzabarya. Ashiramo umwuka. Ndasabwa kumubabarira, nta mujugujugu urimo, ndasabwa kumubabarira, ntasabye imbabazi. Noneho umuntu aragukandagira ngo ariko nta byisa kigira, agukandagiye ku murongo gusa, mwarangiza ngo mu ijuru tuzicara hamwe. Urabona wakwicara hamwe na Stefano?